Akaba twatangiye amfete. Ngambwira rero. Sinzi nambwira izina ryawe, niwambwira nodogere ibyo ushaka ndagira nkubwira Bo, uwo izina uri we. ryanjye nitwa Nzeyimana Jovanis. Nzeyimana Jovanis. Uturuka hehe? Mba wenda wakwandika Jovanis. Jovanis. Ubu ndakubwira iryo zina, ubundi mbere kukubwira iwacu ndumva byo nta kibazo. Okay, nta kibazo. Jovanis. Okay. Ni ukuvuga ngo iryo zina ryanjye igaradugo naryo nimba ndakubwira ndi Serija. Serija Jovanis. Okay. Hanyuma se wagiye mu gisirikare ryari donc wagiye mu gisirikare guhera mbere y'uko duhumbi ni ukuvuga ngo ninjiye igisirikare muri 93 93 winjiriye hehe winjira mu ninjiriye mu Bugesera Mugesera ubwo nakoreye ni Kibungo. Okay. Hanyuma se wagiye mu ntambara 93 ni iyihe mpamvu yakujyanye mu gisirikare muri make? Ni ukuvuga ngo ni ukwitangira igihugu. Kwitangira igihugu pe. Kwitangira igihugu kuko mvaga intambara ziri hirya no hino no hino ni hino basi ariko kavuga ati reka nanjye nitangire igihugu ukicara ukareba ukabona pa. Wagiye muri hinite batari ya mbere wagiyemo? Batari ya mbere yari batari rusumo. Batari rusumo. Kuko wahuye n'intambara ya mbere yabereye ikayonza. Ikayonza ni intambara ya mbere. Intambara ya mbere. Nta bantu ufite, nta mugore ufite, kugeza ubu nta mugore kubera intambara. Guhera 93 uri mu ntambara. Guhera 93 kugeza uyu munsi. Kuko ntabwo wajya gushaka umugore n'abana, iby'umugore n'intambara uba urimo urabanza ukareba bakubanjiriza uko bameze ukabona imibereho ubwo ugahitamo kuvuga kimwe bibanze bijye ku ruhande basi ugahitamo ibyo wahisemo n'ibyo ngibyo. Wariyemeje guhera ufite imyaka ingahe winjira mu gisirikare? Mfite 18. 18 muri 93. Ndabona ukiri umusore uracyakomeye cyane. Komeza umurebe. Ubu wumva donke ubu nabyita ngo ukira objectif zawe ari izihe donke imbere urahabona ute? Ni ukuvuga ngo imbere hanjye ni ukuvuga ngo ni kugera mu gihugu nanjye nkagira uburenganzira bwanjye nk'abandi nta kwitwa impunzi ukicara wumva wisanzuye nta bintu ukagira uburenganzira bw'umuntu ukora. Uburenganzira ufite ubungubu wumva bungana iki? Nta burenganzira mfite kuko ntabwo nisanzuye. Ntabwo wisanzuye na gato? Ntabwo nisanzuye na gato. Ukurikije aho umuntu aba n'imibereho n'inzira umuntu aba yabanje kunyuramo aho ni uko nguko. Iyo usinziye urota iki? Iyo ugize indoto, indoto zawe ziba zimeze zite? Indoto zanjye? Indoto zanjye ni ukuvuga ni ukujya iwacu mu gihugu. Urahakumbuye cyane? Kuhakumbura kubera niho umuntu avuka. Ubwo uburenganzira bw'umuntu kwitwa impunzi kubera ko twanyuze kubura igihugu tumaze kubibona n'imibereho twabayeho. Ndabibona. Kubera imibereho uko wanyuzemo n'ubuzima wanyuzeho n'inzira uko wagiye ugenda nicyo ngicyo icyo gituma utekereza igihugu cyawe. Igihugu gifite akamaro kanini cyane kuri wowe muri make. Igihugu ni ibintu byose kuri wowe. Nuko ngo igihugu, iyo ufite igihugu ufite uburenganzira. Kuko uranze ukareba tukiri abakongomani ntabwo turi muri Kongo. Ufatamo ngo uwo Rwanda n'umwana mutoya wamukora ngo umwana akagendera ati ninde ati ni Rwanda. Ndakubona. Kajya gukorera ibyawe ntibaguhembe, ugakorera ibintu ntibaguhembe. Ndabibona. Ugakorera inda yawe gusa. Ni ukuvuga ngo ukorera inda yawe gusa. Ntabwo wagira umushinga, nta mushinga ushobora kujya. Ntabwo nubwo utekereza ukuntu uraramuka gusa hano. Nubwo hano nubwo utekereza uko urabaho kuko nubwo nta mushinga wagira. Nubwo wagira umushinga ejo barabisenya. Ni bande babisenya? Abaguhiga, abampiga kwa. Abampiga. Uhigwa n'abantu bangana iki hano? Uhigwa n'imitwe ingana iki? Nubwo ubu turi guhigwa. Nubwo ngo kwanza abaduhiga ni ukuvuga ngo ni n'abasirikare bo mu Rwanda. Bo mu Rwanda. Abo nibo baduhiga. Nabo bakoresha. Ni ukuvuga ngo uri kubona izihiza umuje wabo za kimyade abona abanzi b'abakongo bafatanyije n'abanyarwanda abona abanzi baduhigaga n'amahanga akaduhiga n'amahanga araduhiga amahanga udahita ukubona bahiga n'amahanga nayo araduhiga nta mahanga bavugira atuvugira nta muntu utuvugira nawe wumva urengana ndi kurengana nari nk'umwana ziriki nk'umwana iyo bari kumuhiga ziriki abana benshi barahaguye muri izi ntambara barahaguye impunzi zarapfuye. Wabaye muri nkambi muri iki gihugu? Ni ukuvuga ngo ndi bungana wayi Burundi.
nabaye burongi nabaye mu nkambi y'uburongi ngambwira rero ukuntu wavuye mu nkambi y'uburongi nkambi y'uburongi ni ukuvuga ngo inkambi y'uburongi ukundi intambara zimaze gutangira ibukavu ibukavu bari batangiriye uvira baraza ko intambara zageze kurekerana ariko ubu ngena ni nyiri burongi ubwo ku buryo baje bahita bafata burongi bageze burongi ubwo tumye umuntu kishimanga turagenda kigurube ubwo njye turakomeza ubwo ngewe nagarukiye ngeze hafi ni Shabunda noneho Shabunda tubura inzira turatavuga tumanuke tujye muri Angola kereka ntitujye muri Angola noneho ngewe nta numva ko hari inkambi yari ikigurube ubwo twe turagaruka tugarutse ikigurube dusanga ubwo kubera twagiye hari nk'iminsi nyine mu kugaruka dusanga inkambi y'ikigurube nayo barayishenye iyo uvuze ngo Ishabunda mwabuze inzira ni nde rero inzira yabuze iti Ishabunda Ishabunda twageze Ishabunda dusanga abahanyuma bamaze kuhafata abasirikare b'u Rwanda abasirikare b'u Rwanda bamaze kuhafata ubwo twebwe duhita tugaruka ubwo hari mu uhe mwaka hari mu kwezi hari muri 1996 intambara ya mbere ya Kongo intambara ya mbere ya Kongo bari gusenya inkambi bamaze kudusenyera iyo nkambi ubwo niko twagiye no kuza kugwa no kugenda tugeze ikigurube ubwo naho tubura inzira ubwo nubwo dukomeza inzira turaza tugera hafi y'aho bita Gihombo tugeze Ihombo dusanga ubwo n'ubundi ubwo abasirikare imyenzi dusanga zamaze gutanga kudutangira ubwo nubwo tugenda amashyamba y'iwe ari kare ubwo se nabwo ngo nanyuraga mu mashyamba ntabwo wamenya aho rero wabaga uri kugenda gusa ubwo ni ishyamba twagira ngo tugenda twambuka imigezi n'iyindi ubwo noneho tukubwiye ahantu hambere kuva ngo ahantu hambere nageze mu rusisiro kuva mu ayo mashyamba twagendagamo ni ukuvuga ngo waragenda ukabaza umuturage tugeze ahantu hari urusisiro akakubwira noneho wagera mu rusisiro ukongera ugafata undi nuko bati mbese imbere turara ahantu hameze hate ubwo kugira ngo uze kubona aho urara ugomba kurara ahantu hari amazu kubera ko aribwo agomba kubona ibyo kurya ahantu hari amazu hitageraga ahantu hari abaturage ntabwo agomba kubona ibyo kurya ariko ubwo twahageraga bagiye twageraga abaturage bahunze bamara kubona ibyo kurya ubwo ngubwo bugacya hakawugira tukabura ibiryo tukaburara abaturage se babakiriye bate muri iyo ntambara ya mbere abaturage baraduhungaga barabahungaga baraduhungaga kuko arageraga bagahunga bazi ko barabatinyaga muri make kudutinya donc kubera ko iyo babonaga kubera bumvaga ko baradutinyaga umuntu wese aba yemyenda ntifite imbunda nta myenda nani ifite nta ntwaro wari ufite icyo gihe ni ukuvuga ngo imbunda yabaga ifite nk'abantu nk'abangaye twese na mbunda twari dufite kereka bari barabanje kujya i Bukavu bari babanje kujya kurwanya i Bukavu abo ngabo nibo twagendanaga kuva i Burongi kugera Shabunda kugera za Rucu urebe byaba twagiye kingana iki kuva i Burongi kugera wagiye i Burongi tuvuye i Burongi twagiye ikiguru tugera i Shabunda ngeze i Shabunda ndongera ndagaruka ikiguru kuva ikiguru kugera iwa Rekare ni ukuvuga ngo nageze mu itingitingi ngeze ahantu aho bita imyase ni ukuvuga ngo imyase niho nariye ubunani bwa 2007 na ko noheli yabaye ndaho ngaho imyase mu ishyamba hagati imyase niho waririye ubunani ntabwo naburiye kwa niho ubunani niho bwabaye naraburaye ahubwo uwo munsi 2007 ahubwo uwo munsi naraburaye waraburaye uwo munsi naraburaye kandi nari twari twiriwe twari twanabwiriwe ahubwo icyo gihe kandi ntambara yatangiye mu kwa kangahe ubwo ntambara yatangiye mu kwezi kwa menya mu kwa cumi ntabwo amaze nk'amezi abiri mugenda muri aya mashyamba ni nk'amezi abiri nawe ushobora kuba amezi abiri yararengaga ku mu kwa mbere kuko nari icyo gihe mu kwa mbere niko ntari kwibuka igihe basengeye inkambi neza icyo gihe turi guhunga nyine turi guswiragira ariko ntabwo ni nko mu kwa cumi mbatari mu kwa cumi na koko abantu bapfuye benshi bishwe n'iki muri izo ngendo ni ukuvuga ngo abantu benshi bapfuye bishwe n'amasasu kuko ni ukuvuga ngo abasirikare ba kabira barazaga kuko ni inyenzi bari kumwe bose noneho baza impamvu mva hose twagendaga turi gusubira inyuma nk'ubwo niba tugiye kugera ahantu ku muhanda hari umuturage wazaga ati imbere abasirikare barahari ubwo ni ukuvuga niba twari tugiye kugera kuri uyu muhanda tuhasubira inyuma ishyamba ni ukuvuga ngo aho uba urira ugeze naho ngaho uri gunga kugira ngo byibura uze kuzunguruka uzamutange imbere ubone gukomeza kugenda none ukuvuga ngo iyo baziraga ahantu hari inkambi barazaga bafataga imbunda zabo bakazishyira muri za matera n'amashitingi bakamera nk'impunzi kubera ko waraza kukabasanga nimba bageze mu nzira bahita bakomeza baze
bakaducamo ibice niyo mpamvu bamwe bageragaho mbere abandi bakazabura irengero ryabo none bamara guhinguka mu nzira bagahita bakomeza inzira bakurikira abandi banyuze none bamara kugenda nuko ukaza kugera imbere ukabona abandi bari kugenda ubwo nabo ukagendana nabo ubwo aho turaye tukararana nabo none nijoro sasa bagatangira amasaza akavuga Daki bagendaga wiyizi impunzi nijoro bagakuramo mbone muri za matera muri za matera bagahita batangira kurasa nuko nukwica n'amafundi byose barakoresha bicaga abasore bicaga abagore bicaga nakuvuga ni umuntu wese baricaga munase w'impunzi y'umuhutu umuntu wese w'impunzi baramwicaga kuko ni ukuvuga niyo misoro bari bafite imisoro bari bafite ni ukwica impunzi Okay, ngaho ngombwira rero ubwo urahunze ubwo urenze za wari kare ahantu wageze bwa mbere kugira gahenge ni hehe ahantu bwa mbere nageze nkagira gahenge ntabwo mvuze ko wageze amahoro ahantu wavuze uti nageze gahenge wenda ndavuga nti mbo nkubwiye rero ngo nageze gahenge aho ngo hose tuhavuye no kuvuga ngo ahantu ha mbere byaho nageze numva ko ntarakomeza kwirukanka naho bita ipunia ipunia eh warasinzi ipunia ipunia nawe ntago impamvu kubera ipunia ninzara nakuvuga ngo urasinzirana naho nta buzima bwari buhari ninde mwahazanze ndiyo ufite ipunia n'umenyani ku ruwaruje numva ari ku ruwaruje twasanze ubwo ko bafataga umuntu bakamuhereza biscuit ebyiri bamuherezaga ubwo tukomeza ukagenda turabona nko mu kwezi kwa mbere cyangwa kwa kabiri ku 2008 hari hakiri mu kwa mbere hakiri mu kwa mbere eh kuko ipunia njye ntago nahatinze ndomenya narahamaze nk'imisi nimba tarine Okay. Eh mita nkomeza ngitinge. Wara tayibe bingana iki tekereje. Ugusubugogero rungana gutyo ubwo abantu bari bameze nk'ukigyo cyose ugenda utarya n'ubwo umuntu ntago twaryaga. Ntabiri n'uko umwe ayemera umva twagendaga ntabiryo byabaga bihana. Ndayiwa. Tekeza we n'uko ngo aho umuntu arya gitamisa. Impeta batirura. Ukateka nimba tirura zikirikurura. Ukayirya ubwo ni ukuvuga ngo nk'ubu harije haratwigeze gukumara iminsi ibiri twari imyumbati maze kutwica no kuvuga ngo icyo gihe ndubona ngiye imyumbati nigiye yisha bwa mbere twari mu rwa basirikare bane ngiye imyumbati yisha bwa mbere kubera ngiye nari mutoya muri bo unkurikiye na ngiye yanyisha saa kumi ikwica no kuvuga iki ni ukuvuga ngo kuryama nari cyo numva umutwe wabaremereye none kujya ngo mbyuke imyumbati y'uburozi cyangwa ni imyumbati y'ingiyi yirura atari imyumbati iribwa Tuna kumbe ya kukubize ya kukushize hasi. Yee. Nono, ugo, nono ndafika, nariko leo ndikumbu mutu kuri kundi. Nibyo ati. Nuko ndi kwegura umutwe nkumva bintu ntakigenda. Ati ihangane none uje hanze wumve ibyenda agenda gateya. Tubone kubyuka tuzingiyemo tugende. Mbyutse nahise ngwa mu muryango w'ihema. Wakize ute? Gukira. Nuko gukira ni Imana yankijije aho ngaho. Twagumye aho ngaho. Abandi baraza ati tugende. Ndavuga ati reka da. Tuti ntakigenda. Ubwo nuko nkani mu gitondo ngiye mfashe saa 10 undi nkurikiye umugo ni mu myaka niko nkurikiyeho nawe ubwo nuko uvuga ngo yamwishe nka saa 2 nuko ukurikiyeho nawe nka saa 3 ahita akurikirana nawe nuko umwe yararyamye gutya ari kuruka gutya undi ari kuruka mu ihema nuko ngo niko byari bimeze nta wapfuye icyo gihe Imana yaradufashe nta muntu wapfuye ubwo twiriho ngo impunzi zose zirahadusiga zirigendera bose baragiye dusigara inyuma keka none abasigaraga ari bakeya baraje badusanga aho ngaho nuko umwe ikintu cyadukijije kere ku mumama umwe ubwo nuko twari twarwariye mu rusisiro none nk'umumama umwe yagiye atuzanira inyanya mbona ubu nyanya butoye yazanye utunyanya tungana nka gutya mama w'umukongore w'umukongomani atuzanira utunyanya azana nk'ibijumba ibijumba bugera nko mu icumi butoye havuga ati byagenze gute turamusobanura ati wapi ati ntakigenda ati ariko nuko uvuga amahirwe ubwo ikintu cyadukijije nari mfite buno ubukopo bubiri bw'umuceri ubwo bukopo bubiri bw'umuceri twabushidishemo igikoma Kwaro nta kuvuga ngo turarya umuceri twarashigisha igikoma twashyizemo amazi menshi kimaze kuba igikoma ukitukiramo umunyu umumama yaduhaye n'umunyu tumaze gushyiramo ubwo turarya basi buracya mu gitondo tukafata urugendo turakomeza tukagenda mwerekeze ya hehe muri kwerekeza ubwo twari turi kuri ntabwo twari tuzi aho turi kujya muri mudashaka kujya nuko baza ati imbere hari urusisiro ni hehe bakabwira ati yitwa gutya imbere hari urusisiro ni hehe ati yitwa gutya abana mwari kumwe abana mugenje n'abana mwatangiranye na mwari kumwe harangwa ko abana barangije ari abana bageze aho ari bangahe abana bageze abana b'impinja dutangira abana b'impinja abana barapfuye babayeho no kuvuga ngo abana hariho ugiye ugasanga umubyeyi yaryamye yaryamye ku nzira inzara yamwishe none nta kintu ararya wagiye ugasanga umukecuru aryamye ku nzira inzara nawe yamwishe ni ukuvuga ngo wagiye ugasanga utishwe niyo mpamvu ndi kubwira utishwe niyo myumbati
utishwaga n'intuze n'iyo nzara nuko nguko byagenda nuko uvuga aho hano nitutishwa n'amasasu n'inzara ukuvuga ngo n'ugera inzara imbere inzara irakwica kubera gutinda mu ishyamba ntako ugenda ukarara mu ishyamba kuko nta kintu urara ruriye nuko uvuga ngo n'urwarira mu ishyamba n'ugupfa apfira mu ishyamba ubwo n'ubwo nuko urwara ewe nibyuka tugende uti wapi narwaye nubwo n'umbwira ngo urarwaye ndavuga nti egura umutwe we tugende nuko uvuga nimba warwaye nta kintu ndakumarira ubwo ni ukuvuga ngo ni ukukorosa uburingiti tukigendera ntakundi byagomba kuba urenze aho ngaho warenze puniya ahantu wageze handi wavuga ko hari umujyi n'iki wavuga cyangwa ko hari urusisiro rugaragara dore ko mwatinze gatoya mu kunyura aho twatinze gatoya uretse imbutse mu nkambi itingitingi n'ahandi hantu nigeze nti itingitingi naho puniya itingitingi mwahakuwe n'iki itingitingi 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 ni intambara yabaye barahageze batangira kuba itingitingi uri kubona intambara zino ntambara za Mobutu na Kabila intambara zarakomeje guhera kuri hose ubwo kumva bazaga bari kuzamuka umuhanda wose umbo hari inkambi yabaga ihamise inkambi ihamise nayo bamaze kuyisenya ubwo imaze kutugeramo ubwo twese abantu bose bahise bafunga ibintu barirukanka ni ukuvuga mu bantu bavuye itingitingi ngira avuye itingitingi inyuma kuki wavuyeho nyuma ni ukuvuga ngo abari abasirikare bacu ba mbere bari baranyuze ahari bari barasigaye ipuniya basigaye ipuniya aho ngaho mu nkambi n'abaturage basigayemo aho ngaho bamaze gusigara aho ngaho nabo bavuga ati mbese ukweri turakomeza dukomeze tugende bavuga ati mureke twiyoroganize ntabwo turakomeza kugenda gutyo basi abantu baroroganiza gutyo amabatayo gutyo basi ubwo ngubwo natwe tuba tubonye umwanya rero sasa ninde wari ubiyoboye aho ngaho ipuniya ninde wari ofisiye mukuru ipuniya ipuniya kandi niba utanamukubwira sinari ibyo kubera ukuntu nibagera ubwo nta kibazo urambwira nyuma ni cyangwa ipuniya umugambi wari ukurindira abaturage aho ngaho kubera ko abaturage kwari ukurindira n'abandi bari basigaye kugira ngo mwongere mubone abaturage abandi bahure bose abaturage bongere bahure wava ko hari nk'abaturage bangana iki ipuniya ipuniya ngiye kubera ko abo nahasize twabaga ahantu mu mashuri ni mu mashuri twabaga no mu kibuga ariko hari undi mwungeni wari inyuma y'ikasese nawe wabagamo abantu bakeya baba bitaga ikasese ariko ni ukuvuga ngo hari hamwe hari nk'ibirometero tumva ari nk'abintu umenya bitageze ipuniya donke ni croix rouge gusa yari ihari urebye ipuniya ni croix rouge yari ihari nta biryo bindi ngereranyije kubera ko ni ukuvuga ngo ko ari ugusayidira umuntu kuguhereza iyo biswi ukagenda ukajya ariko bambwiye ko abagezeyo nyuma hari indege yajyaga ibazanira ibyo kurya babazanaga ariko nabyo ntabwo byari bihagije ni ukwiyaranja kubaho kwari ukwirwana ubwo abasirikare ba kongo nyine bakomeza bagenda bica abantu ni ukuvuga ngo iyo wageraga ahantu wagomba gutegereza umuntu wategereza ukabona ntaje nk'uwawe wahasize inyuma iyo utamubona ubwo hari igihe bajya kumva ko mu masasu yavuze inyuma ubwo amasasu iyo yavugaga inyuma byabaga birangiye ni ugupfira mu ishyamba n'abaturage noneho nabo baratwicaga bari guhiga umunyarwanda wese abaturage babonye ko ngo nabo baricaga waba wicira icyo ni ukwambura ibintu n'iki kukwica no kukwambura kubera ko ni ukuvuga ngo abaturage ni intuze abasirikare nabo barabakoreshaga ndabibona ubwo se abasirikare bamubutse icyo gihe nta gahenge kabo nta guhamunyigo bari abasirikare bamubutse uri kumva kubera ko ayo mayira yose twagiye tunyura hirya y'amashyamba ntabwo twagomba kunyura mu rusisiro kuko buri rusisiro babaga bararufashe kuba bategerejemo babaga bagutegerejemo ni ukuvuga ngo wirindaga ikintu bita umuhanda kandi umuhanda niwo wabaga uri mu rusisiro ubwo ni ukuvuga ngo wirindaga ikintu bita umuhanda kuko ku muhanda ni ukuvuga ngo abaduhiga niwo wabaga bari inyamaswa zo mu ishyamba ntazabakozeho zatinyaga abantu inyamaswa zo mu aho ngaho ubwo wenda naba ngiye mu yindi ntuze yindi inyamaswa nta nimwe washakaga na maka kubyibura kugira ngo uyice uze kuyirasa uze kuyirya nayo ukayibura kubera uruvunge rw'abantu zarirutse kubera uruvunge rwa nta kundi byagomba kugenda ubwo tingitingi urahabaye ubwo intambara urahageze uvuye tingitingi wagiye he mbo tingitingi nawe urebye nta umenya nta byumweru bibiri nahamaze hariho mu kwa kabiri mu kwa gatatu hari mu kwa kabiri hashobora kuba hari mu kwa kabiri bibiri na karindwi mu kwa kabiri bibiri na karindwi icyenda na karindwi icyenda na karindwi igihumbi mirongo itatu na mirongo icyenda na karindwi itingitingi nta kabiri uhagije werekeza iyo ahiye itingitingi ubwo itingitingi njye ngeze itingitingi nagize imibereho mibi itingitingi kubaho ni ukuvuga ngo kubaho simbizi ngo nkubwire ngo itingitingi ni uko umuntu ageze mu nkambi itingitingi nifuje kongera guhunga kuko nageze itingitingi ngasanga umuntu wenda uri kubaho ni uwabashije kugerayo mbere
nako ngira itingitingi no kuvunga ibiryo nge itingitingi ntago bigeze batugaburira umuntu w'ubusore baramuhigaga itingitingi bagaburiraga abantu abasaza n'abakecuru n'abana barazaga bakica bakabagaburira bakabazanira igikomo bakanywa ninda bikoraga ibyo ni nk'uko ntase none harabandi se barosenzwe munzi ubwo bari barubatse urupangu bakagaburira abantu ubwo basore ngo kwari kugira ngo inzara nitwica tutahe bari ngo kugira ngo nitwica tuze gutaha kubicisha inzara donke kugira ngo mutahe hari abagize gutya se bakirana bagataha kubera ibyo ngibyo benshi baratashye indege yarazaga buri munsi itingitingi yarazaga indege kurira bakagenda ku kiye kibuga itingitingi hari ikibuga kiri hari mu nkambi cyari mu nkambi hagati n'imwe bashyizeho piste barayikoreye mu muhanda ndabibona ubwo abasirikare b'u Rwanda ndavuga mwebwe abafare mwagerageje kwiyoganiza aho ngaho nabwo kugira ngo barinde abaturage cyangwa byagenze abaturage bari barabarindisha iki imbunda warahageraga wazivanye mu mapori waragiraga tujya kwinjira mu nkambi ukayitsiganga ukayitanga nta munzu igira imbunda ubwo tubaho ngaho gutyo ubwo ni ukumva twebwe rero nk'umuntu w'umusore kurya ni ukwirwanaho ugura ukumva nawe urabyumva ndabyumva ubwo rero noneho kubaho ngaho wongeye gufata intwaro ryari kongera gufata intwaro ni ukuvuga ngo intwaro nayifatiye aho ngaho itingitingi wayikuyehe kandi bari bayikotse njyewe itingitingi ntabwo bari bazitwaye twaraziyarangiriza zarabonetse mwarenje murazibona ni ukuvuga ngo twariyarangiriza ziraboneka mwerekeza aherera mvuye itingitingi mwerekeza ahe n'izo ntwaro noneho izo ntwaro ni ukuvuga ngo izo ntwaro twagendanye nazo mu nkambi bamaze gusenya inkambi kuko twavuyemo nyuma tumaze kuvamo nyuma impunzi zose zamaze kuvamo twavuze mureke dusigare ubwo bari kuza tuze kureba abantu basigaye nanjye narimo mu bantu basigaye aho ngaho ku kibuga cy'indege ubwo ngubwo mu kuvamo abaturage batangiye kugenda nka saa moya z'umugoroba ubwo abaturage bamaze kugenda ubwo ngubwo twe tuvayo nka saa twavuye nka saa yine ubwo twamaze kuva ubwo ni ukuvuga ngo abasirikare ba kabira bari bamaze kuzunguruka inkambi y'itingitingi baturukaga impande zose y'inkambi basi ubwo turaza rero tugeze aho ngaho ku kiraro ni rubuto ku kiraro cy'urubuto ni ukuvuga ngo mu nkambi rero ntubaze ibyo mu nkambi umuntu wari urwaye yasigayemo mwabasizemo pe basigayemo ni ukuvuga ngo warasanga umuntu aryamye hariya ni uko nta kundi byagomba kugenda uwasigayemo yarapfuye umuntu yagendaga afite ntuze afite serumu ari kugendera mu ntoki kugira ngo akire gusa reka none kubera ko wenda amaguru ari mazima atereka nk'uko kugenda uwabaga afite amaguru ari mazima wenda ikindi indi parike yarwaye uko nguwo yaragiye ariko ngo ntanu yageze baguye mu mayira hose usanga umuntu aryamye hariya yapfuye nta kundi ni ugukomeza ukagenda nta kundi byagomba kugenda ubwo tugeze aho ngaho ku kiraro cy'urubuto rero abaturage kubera bari benshi cyane twarageze tubura inzira mu kiraro muri icyo kiraro nta nzira yari irimo hanyuma ubwo byagenze bite kwambuka icyo kiraro benshi baguye mu mazi ari amazi ubwo ni ukuvuga ngo banywe amazi yaramanuka bakabatwara nanjye nambutse nyuze mu mazi nahageze mbura inzira ayo mazi kandi yari maremare ni ukuvuga ngo nk'umuntu umusirikare twabonaga yari muremure we yarabanje ajya mu mazi mwenda agakoreshya ageze mu mazi mbona amazi ari kumugera hano ahubwo ati ngo amazi ari kugera hano ngewe buriya ngenda ngo mwariye amazi buriya mbukira mbwa ati shafa nisambuka tugenda ahubwo atapane aya mazi si kundi kubona biragenda gute ahubwo ati rero ngende igende ahubwo ngo basigume aho ngaho ntegereze tu ubwo nari mfite bezase yari irimo ibiryo ubwo ntitwagiye mu bihema bya se dukuramo ibiryo ubwo ndayifata bezase nyishyira ku mutwe n'imbunda nyishyira ku hejuru yayo ni ukuvuga ngo ni ugushoka muto nta kundi byagomba kugenda uremera ujya munywa amazi urambuka ni ukuvuga ngo twagiyemo turi babiri n'uwundi ubwo twaragenerwa ko twari bane ubwo ndamufata turafatana twari dusigaye turi batatu tujya mu mazi amazi wa mbere wajyagamo ukabona amazi arabajyanye uri kureba umwana agasiga ati mama aragiye ari kubwira se ni ibyo umwana n'umugore n'umwana bagenda ubwo ugahita ugira ubwoba ugasubira inyuma mu cyaro nawe nta nzira ihari abantu babaga bameze nk'imifuka y'inkuze nk'ibishyimbo biri mu mufuka ntiwagerageza kugira ngo agende hejuru umutekereza w'umuntu ategereza kugenda hejuru y'umutwe hejuru y'abantu kubera ko ibiraro by'iriya birafunze byombi birafunze uba umeze nk'umuntu uri mu ntuze uri mu modoka kirafunze no hejuru kirafunze no hejuru bose ugasanga abantu bameze nk'ibishyimbo biri mu mufuka basi umuntu bamwe bakagenda inyuma hejuru ku kiraro basi ubwo ngubwo kubera ko twari tuzi ahantu dusize abasirikare baduhigaga
ubwo twari nahisemo kujya mu mazi ntandi hano natwe navuga ati dusubire inyuma nidusubire inyuma tuzazimira mu iri shyamba uri kubona abakumu baraduhiga bakumirirwa badutera amacumu abakumu ni bande abo ni ubwoko bw'iriya bw'itengitenge barabihabisha impunzi nyinshi cyane nabo babaga bari kwica nta muntu utari uri kwica ni ukubona nta muntu utari uri kwica impunzi ubwo utarapfuye ubwo ni ubushake bw'imana umuntu kuba ariho ni ubushake bw'imana basi ubwo ngubwo tumaze kwambuka njye nahise nishora mu mazi kamanuka amazi arabanza ngera aha amazi angera hano ubwo ntangira kugira umusenyi ubwo niko utangiye kuguma uri kuvamo amazi atangiye kongera hano noneho kubwo amahirwe amazi yangarukiye hano ntari guhagarara basi kubwo amahirwe ngiye kubona agiye kumva numva ndi gukandagira ku musenyi mba ndambutse basi wariyahuye mbese muri mekimu ni ukwiyahura mu mazi nta kindi wakora amasasu avuga inyuma amasasu yari ataravuga kubera ko njye nari nzi ahantu tubasize ubwo nkigera aho ngaho twagumye aho ngaho rero avuga ati kubera aba bantu buriya biragenda gute bati twigende rero nta kundi ariko twageze abantu barabibabwira ariko abantu kuba benshi basi ubwo ngubwo nibwo bo rero aba baduhigaga baba bagezemo rero ubu uri kumva ni ukwica bishe donke aha ngaho uvuze ngo abantu baguye ntabwo ushobora kuvuga ngo umubare wahaguye ingana gute ariko ubigize icyo gihe none niko inyuma yaho twagendaga inyuma icyo kiraro cyitwa ni rubutu ni ku kiraro cyo kuri rubutu ikiraro cy'urubutu tuko umugezi ahaguye abantu benshi cyane amasasu n'umugezi ubwo urabyumva ubwo wambuka umugezi ujya hehe nambutse umugezi nakomeje uyu muhanda wose okay umuhanda wose kugenda umuhanda wose ujya i Kisangani werekeza Kisangani wageze i Kisangani uraruhuka wageze i Kisangani usanga indi nkambi ntihari aho ngaho nta kuvuga ngo ibyo kuruhuka ntabyo ari biriho twageze twarakomeje turagenda tugeze mu birometero ijana mu birometero ijana hari agahanda kagiye kagiye ubundu hari umuhanda ugiye ubundu aho ngaho mu ijana tuhageze rugo ni ukuvuga ngo bamwe babwira ati mbo wumva ushaka gukomeza wumva ushaka kuba umusirikare hagumi hano warugeze rubundo ku muhanda ugiye ubundo ku muhanda ugiye ubundo ariko rubwo ni mu muhanda muri kaburimbo ugiye Kisangani ubwo tugeze aho ngaho niho hari niho abantu bamwe ushaka gukomeza kuba umusirikare ni aho ngaho yagumye ninde wafashe ninde wababajije abaha ibyo izo ninde wabwiye ati ushaka kuba umusirikare ntabwo mpanga ninde mbese wari ufashe ibyo ni byose mu gisirikare abamo umukuru hari umwofisi mukuru uri muri mukuru uba ugomba kurebera abandi uko bigomba kugenda ni uko ngo kubyagenze uhitamo igisirikare mba ndahageze mpageze ndavuga ati nshyira imbunda hasi nishyira imbunda hasi ntabwo nzongera kubaho ntarekereza ibintu byabaye inyuma ndavuga ati apana dukomeje kugenda twazaguye hirya basitavuga ati ngiye gukomeza ubwo wenda nzicwa n'amasasu aho ujya mu nzajya kongera kugwa mu ishyamba basi ngo nibwo twakomeza tuba ku muhanda impunzi zose zirabanza ziragenda basi ubwo ngubwo noneho ubwo kumva bakomeje kuza kuduhiga bari bari gukomeza ubwo baraza bamaze kugera nk'aho twavuga ngo bageze nko mu birometero ijana na makumyabiri y'aho twari turi ubwo duhita twongera turakomeza ubwo nibwo twakomeje kugenda turi kugana umuhanda wose ubwo icyo gihe twari tugifite inyuma nta kibazo cyari kigihari ubwo nibwo twakomezaga noneho tuvuga ati niba dukurikira tuzajya turarwanira aho ngaho basi ubwo ni ukuvuga ngo twavuye ku muhanda turakomeza turaza kugira Kisangani Kisangani mwahasanze batabategereje aho ngaho Kisangani rero ni ubwo kubera ko twagombaga turi gutinda imbere ntabwo twakomeza nk'umusirikare ubwo twakomeza turi kuzamuka nubwo natwe nta nubwo twari tuzi iyo turi kwerekeza uretse gukomeza gusa wenda vuga uti inyuma hazageraho habihazima wenda umuntu wongera tuza ariko ni ukuvuga kubera politiki yabaga iri mu izo ntambara basi ntabwo byaje kuduhira abaganda baje kwinjira Kisangani bahita baza kudutangirira mu mayira oke ndabibona mwari kumwe n'andi aho ngaho Kisangani uretse mwebwe abafari nta zindi ngabo zindi mwari kumwe zindi ingabo z'abafaze kereka abakotinja nibo twari kumwe ingabo z'abafaze zari zaragiye abakotinja ni abake n'abarindaga inkambi abo ngabo twakomeje kugendana nabo babazayirwa nabo banyuze muri ubwo mwarako karengane kose nk'aho hose twavuga turi kumwe nabo Kisangani ubwo nyine abaganda mwasanze bafashe baje barahafata bahita badufungira bamaze gufungura ukumva nta kindi twahise tubamo hagati imbere ni ukuvuga ngo abasirikare ba kabira ubwo ni ukuvuga ngo abasirikare b'abaganda nabo ni ukuvuga ko byari bimeze mwaje kuvamo ute wakize ute Kisangani ubwo aho ngaho twaraje noneho abasirikare bacu bamwe bari bafunze abandi bafunze ruguru ubwo twe tukirimo hagati twese ntabwo
nuko nje nimba narwanya uyu munsi undi nabaragwana ejo ubwo nanye ndaba ndi guhumeka ugakeya bas ngubwo tumaze ku abimbere batubwiye ati wapi mwanzi yabaye danje tubwo nukure uko ndi kuntu biragenda bo none nako tavuga ati noneho reka dukomeze tugende tute twiyambuka tugere ikisangane twije kwibera barahiya ko tugende tujye kureba wenda hari impunzi ntakundi bas ngubwo akundi cyaje kuduhira ubwo twarazamutse tugiye tujye dusanga ubwo nibwo abaganda twaje dusanga bahageze mbere ubwo bihishe mu ngabo za Kongo urebye Kongo kwifata bari barahageze mbere bari bahari ba nuko ngo twageraga babaga barahageze mbere niyo mpamvu umva n'impunzi ko zagumye kugira ibyo izo ngorane zose babaga baraje mbere baba mu rusisiro ibikoresho byose babifite biba mu mazu baracukuye amazu baragiye babitabamo none bakaza bameze nkatwe yamara kwagira nk'umuntu nimba tubageranye nimugoroba ndivuze guhita nambara nimara kwambara mu gitondo rusanga twafunze mire basa ubwo abandi basigaye inyuma ubwo uraza aragera ni ukuhagera bari kwica ubwo urokotse ni ugushwira ajya mu mashyamba nta kundi byagomba kugisangani turazamuka tuhageze twazamutse ku murongo turazamuka ibarabara ryose ariko noneho turi kuzamuka nawe wakotinja tugeze imbere dusanga hari imirambo itandatu y'abasirikare b'abafazi bishe umusirikare yavuga ati abasirikare ni abacu ati bishwe nande none twese kiba ikibazo buri wese aratekereza kandi uzi ko nta ngabo zindi zihari abantu bishwe nande ubwo noneho abantu bavuga ati buriya ntawamenya ati mureke dukomeze twigendere wenda wasanga ari intunzi ari rede abasirikare abanzi bakoze safa twigira imbere gakeya twigize imbere tuhasanga bariyeri iyo bariyeri ya mbere ukubona nanjye nari mu ba mbere natugeze kuri iyo bariyeri nari ndi kumwe na hari abantuze hari abakotiza twari kumwe n'umukotinzi avuga mu ingara ngo nta modoka yari imeze nk'iyingiyi dufite ubwo hari haje tata imodoka ari ya tata yaraje itubonye nawe umushoferi yarahageze turahahurira ahageze noneho uwari hejuru ahita tubona ko hari ikibazo kibaye noneho ahita akata imodoka ari vuba vuba amaze gukata imodoka ari no gusubira inyuma amaze gusubira inyuma ubwo n'amasaso no guhita dutangira amasaso tuvugamo ni ukuvuga ngo wategereza ko isaso rya mbere uraryumva wewe wategereza ko uragwa hasi niko byagenze watangiye kurasa n'indi ntabwo kumva bahise twari tumeze nk'abaguye muri ambasigade kwanza ubwo baraturasa nta kundi kuvuga ngo urahindukira uri no kurasa amasaso yavugaga impande twari twabanyuzeho bamwe ni uko bari badushyizemo ni umuhanda nujya hano ni ishyamba ubwo epfo gakeya ni fureve ubwo muri kumwe n'impunzi n'abasirikare bavanze impunzi ntazo ubwo aho ngaho turi twenyine impunzi zari zaragiye ubundi kuko mwari mwaragabanye ubundi naho ntumbaze uko ibyo ari bimeze impunzi nazo bari kwica ubwo wanyuze ubundi naho muhuye yakubwira nawe ubuzima yahuye nabwo ubwo buri wese aho yanyuraga yahuraga n'ingorane ze ubwo ni uko nguko byabaga mwari mwerekeje hehe ikisangane twari tujya ikisangane kubera ko bavuga ati wenda tugere ikisangane kubera hari ingabo za mubutu wenda turaturiza aho ngaho niyo mpamvu cyatumye dukomeza tujya ikisangane tuba twarigendeye ubundi tugakomeza kugendana n'impunzi mwakomye kuba umusirikare mwaje gukomeza kubona abasirikare kugira ngo nta kundi byagenda wabonaga amahisha ugomba kubaho ntayandi kurya ni ukuvuga ngo ni umusirikare niwe wapfaga kurya iyo mbisikade mwayerokotse mute iyo mbisikade ni ukuvuga ngo ni imana yarokoye umuntu wategereza ko isaso ryawe rya mbere uraryumva kubw'amahirwe ubwo njyewe numva nta kibazo nabaye ariko ntumbaze kubera ko twageze imbere tuyiroganeza ukajya uhagaruka reba mu muhanda ubwo muhanda kuvuga ngo uri kureba imirambo uri kureba uwakomeretse ubwo basa uri kumva ni ikibazo ubwo ibyo ntawe ubimbaza uko byabaga bimeze nawe wishyire muri uwo mwanya nk'umusirikare wateze iyo mbisikade ibye ufite materiyeri kizimana ni imana yandokoye aho ngaho waje kugira ikisangane mbo ubwo ngubwo turaza tugezemo hagati twese turahura n'abari imbere n'abari haruguru twese duhurira aho ngaho twari turi nka 700 700 abasirikare niba tugumaho aho ngaho mu muhanda turajya imbere bafunze nabo basirikare bakotenza twari tukiri kumwe nabo imbere ubwo uri kumva turimo hagati hano gutya ni fureve mbo ndavuga atari ko hari inyuma hameze gute abasirikare ubwo aho ngaho mwiyambi sikade ubwo abasirikare nagendanaga nabo bahise basigara aho ngaho ndetse nongeye kubabona ubwo byahise birangirira aho ngaho kugeza uyu munsi ntabwo nzi yaba ubwo nimba atarapfuye ubwo basito basi ndavuga ati reka turebe dushakire inzira hano niko twatangiye gutekereza abasirikare twabanaga abandi tumanutse gutya gateya tuba tugeze ni fureve iri munsi y'umuhanda basi tari n'amazi tujye kubona tubona ibyombo ati buriya biriya byombo wasanga bihetse abasirikare ati ntabwo imyanya bagiye niko mu faze yatubwiye turagaruka mu muhanda tugarutse mu muhanda ati bite hano hepfo ni amazi ni fureve
Pati none turabigenza gute? Abantu bose barasigana turicara. Ukatekereza hano nanyura harabura. Basi ubwo ngubwo umukomanda wa ruhari rero. Ni komanda wa turiya none. Uya komanda foka. Nguye cyavuga ati mwinjire cyamba. Ari muri kumwe hanga. Ye twari kumwe. Ati mwinjire cyamba. Ni ukuvuga ngo nta kundi byagomba kugenda. Ati mwinjire cyamba. Nta kundi byagomba kwari kwinjira cyamba. Iryo cyamba bari reba gukari tenya ariko cyamba twaryinjiyemo. Ni nzitane. Kuryinjiramo no kuba urese yishakiraga hana nanyo. Urahashaka gute nta muhoro ufite ntaki. Na mawa kandi. Mashyamba yiriya na mawa. Ubwo ni ukwitanga tu. Kugenda wiroha gusa. Ni ukwiroha. Ni ukugendesha umugongo. Wagira amahirwe wabanzamo umutwe inyuma ukaza kumanukiramo ugahita ugenda hasi ugahita ugenda muri iryo shyamba tuza kugenda tugeze imbere gakeya twicara aho ngaho tumaze kwicara aho ngaho natwe rwavuga ati bamwe ati ahantu mureke tuzamuke ahubwo ngo n'abandi bacu bari nk'iyo ruguru bari ruguru ku kibuga nari duhita duhura nabo bavuye twagira ngo tuze kubarujanda tugeze dusanga bagarutse basi tumaze guhura iyo ngiyo turaza tugera mu muhanda uvuye ubutembo ujya ikisangani hagati tugeze aho mwaho ngaho ubwo tujye hano tutazi kiri kunyuraho tutazi ahubwo twagira ngo tuze kunyura byibura mu muhanda tuze guhinga ikisangani n'ubundi ubwo baramaze gufunga umuhanda tuze guhita duhingukamo ubwo ni ukubona natwe aho twajyaga na muntu wari uhazi ni ugushwiragira mu ishyamba tu basi tumaze kugera aho ngaho turaharara ntabwo twaharanye twagumye aho ngaho turarindira burira bohereza abajya muri reconnaissance bageze imbere bati tugeze ku muhanda tuguma ku muhanda ubwo kumva hejuru nibo bari bazi uko ibintu bimeze twebwe wo hasi ntabwo yagomba kuba ariko bimenya bo ngo ati muwe mwungu myana ati mureke bwire bumaze kwira turahaguruka ati tugende turagenda tugeze ku muhanda dusanga abasirikare barara muri ambasikade abagande ubwo igipande cya mbere cyarambutse abambere barambutse tu nta kibazo twebwe none mu cyiciro cyacu tuhageze duhita duhuriramo n'abagande n'abasirikare b'abagande bo akanda bariruka ntako turagenda bariruka twe dusubira inyuma turategereza bari kanza ariko bageze aho bararasa barasa ukumva ni mu mazu ubwo nta wamenye ngo bimeze gute ubwo turategereza bigeze atapana ni ngombwa ko twambuka uyu muhanda kugira tujya kurya umuhanda nidusubira inyuma nkabonye ko inyuma hameze ubwo nuko dukomeza imbere wenda ubwo imbere batarahafata aho turagera hazima ni uko nguko ko turambuka umuhanda twese uko twagendaga ishyamba ubwo mu kugeza kuvugo ubwo mu ishyamba tugenda mu ishyamba tuba tugeze mu muhanda uzamuka ikisangani umuhanda uzamuka ikisangani tumaze kugeza mu muhanda umuntu ujya ikisangani tuvuga ati noneho mureke dusubire mu muhanda muri muhanda ujya ikisangani tugende noneho umuhanda tuwugezemo umumama hari umumama waje tuvuga ati nubwo tugeze ahangaha ubwo igisangani bari bafashe igipande kimwe ntabwo ati noneho ubwo twari twazungurutse turi mu majyaruguru y'ikisangani twazungurutse noneho twinjiriyemo tugaruka umumama aratubwira ati ntabwo mubizi ati barahafashe ati igisangani nimwirwe mujya ati nimujyaho murapfira ubwo twari turi mu biro hari mu birometero bigera muri bitatu mwari muhageze neza twari twageze mu mujyi neza umumama rero duhura avuye kugurayo ibisuguti avuga ati tubonyemo abasirikare ariko nimwirwe mujya mu basirikare ati ntabwo muri abasirikare ati nimuri abasirikare bahabyariye abantu ati musubireyo ati bahafashe ati basi ngo duhita dukurikira umuhanda turawugenda turi kugenda mu nsisiro kwa basi ubwo ngubwo aho twageraga kubera ko ari ubwo ni ukuvuga ngo twarahageze babaga bazi ko turi abasirikare ba mubuto turi abasirikare banani ba kabira ko twarageraga avuga ati yewe bari berateri bari kuririmba wowe tukabihorera ni ukuvuga ngo ikintu cyatumye baza kubimenya n'izo ngorane zose twarahageze dusanga umusirikare w'umukontinja twabanaga mu nkambi ariko yarahageze avuga ati abangaba twarabanye igoma avuga ati abangaba ntabwo ari abaliberateri ati basi ngo turikomeza turagenda tuza kugera ku mugezi no ku mugezi ntari kwibuka neza ariko nko ku ikarita ubu nkubonye arahita nkumenya ku mugezi uri iyo ngiyo tugeze ku mugezi turambuka gute kiba ikibazo kubwira imana cyangwa tubona ubwato umuntu wazanye ubwato ari kumanuka araza turamufata tujye ngo dushakire amato twambuke ni imana yabikoze kugira ngo tubone umuntu ntabwo twaba kwambuka uwo mugezi kandi ubwo urikumva iyo baza kudukurikira muri iryo shyamba ubwo nawe urabyumva nyine basi ubwo bamaze kugera aho ngaho amato ubwato bwatwaraga icumi turatangira kurambuka umutwe twarangije kwambuka nka saa moya saa nimugoroba si ku mugoroba twese tumaze kugera hakurya y'umugezi
tusamukumugisi turagenda naho twaje kugera turaraho ngaho twamaze iminsi itatu nuko ngo aho ngaho twagendaga iyo wakuraga umwumbati niwo wagendana gurukuta ntabyo kurya ibyo kurya nta muntu wari ukibuka ibyo kurya mwizo nzira mw'iyo mibereho yose ntabyo kurya kuvuga ngo urarya ibiryo bimeze gute ntabwo byari bikiriho ntabyo kwicara mu gihe kurya nibi urarya iki ibyo kurya byari imyumbati kandi niyo waje uhetse ni ukuvuga ngo nimba nakuye nk'imyumbati itatu hano nashobora kuyigendana iminsi ibiri ni ukuvuga ngo aho ndaza kugera ndahekenye igipande nicyo ndirirwa ku manywa ikindi gipande ndibuze kukirya nimugoroba ubwo ejo ni ugufunga umwuka basi ubwo ngubwo turayeho ngaho ubwo abategetsi komanda baravuga ati mbo uri kubona uko ibintu bimeze ahangaha tugeze natwe ntabwo tuhazi ahangaha tugeze ati uri kubona dukurikije uko turi kubona ibintu nugana gutya ni sudani nugana gutya ni santara afurika nugana gutya ni ukujya mu nkambi ubwo impunzi zari zaragiye mbere zari zarageze mu nkambi aho bitaga inkambi y'amahoro ubwo warokotse ibundu yari yageze mu nkambi y'amahoro ubwo avuga ati ni ukugatambu cyangwa ujya mu nkambi y'amahoro ati kugaruka gutya ni ukujya mu rwanda abakomanda banyu babaha niko yari kutubwira ntabwo yari kukwereka igihe buri wese atekereza ninde abibabwiye ni komanda avuga mudacumura mudacumura niwe wari uri kubivuga ariko hari n'abandi bategetsi abo bakarenge ba ninde uri muri amerika babivuga abagabo bose bari na bariya banani ba majoro uyu nguyu wari pilote bose babaga bari hari abofisiye benshi bose bari bari aho ngaho basi ubwo ngubwo hari icyo aravuga tumva rero kujya muri sudani wenda ukoresheje iminsi uzakoresha iminsi irindwi nujya santara afurika nawe bishobora kungana ati nawe ni iminsi irindwi nujya mu nkambi y'amahoro urakoresha nk'iminsi ine nujya mu rwanda ni amezi atatu kato turekeye ahangaha ngo turongera antuka ibi ni byiza cyane urakoze cyane ndabashimiye Thank you.